Kuwa gatandatu ukwezi kwa gatanu tariki 18/2024 uyu ni umunsi w'139 w'umwaka muri kumwe na Apostle Dr. Paul Gitwaza isezerano ry'umunsi shize umuriro mu kanwa kawe uzotsa abanzi bawe bose amen ibyayishuwe 11 ku murongo wa gatanu kandi uyu muntu ashatse kubagirira nabi umuriro bava mu kanwa ukotsa abanzi babo kandi niyagira umuntu ushaka kubagirira nabi uko niko akwiriye kwicwa imana ishize umuriro mu kanwa kawe imana ishize inkota mu kanwa kawe imana ishize imbaraga mu kanwa kawe imana ishize ububasha mu kanwa kawe imana iguhaye kotsa abo banzi bose birigwa bagutaranka bakuvuga baguseka bagusebya bakugambanira oya tibizongera mu kanwa kawe harimo umuriro umuriro w'Imana uko yakoresheje Eliya uko yakoresheje Mose uko yakoresha abakozi bayo nikwigiye kugukoresha nawe ngo ngushize umuriro mu kanwa kawe uzotsa abo banzi imbaraga zikuzimu zagwagurukiye imbaraga zo mu kirere zagwagurukiye imbaraga zo mu mashyamba zahagurutse imbaraga zo mu mva zagwagurukiye imbaraga zo mu nyanja no mu mazi zagwagurukiye ijambo rizagusohoka mu kanwa umuriro uzazotsa izo mbaraga zose zitsindwe mu izina rya Yesu mana ndagushima ko umuntu wese uzashaka kumugirira nabi baba bafatika baba abadayimoni n'imyuka yose ya Satani umuriro uzava mu kanwa ke ukabotsa mu izina rya Yesu ukoze kumuha izo mbaraga n'ububasha uha baba hamye bawe ariyo mielayo ebyiri hagarara imbere yawe mu izina rya Yesu amen.